Niko bamwe mwibaza niba ndi umusizi cyangwa ndi umuntu mukuru ufite imyaka za 80. Yeee! Barababeshya, babyita kurahura ubwenge. Ntabwo mu kigo Umuhuza Business Training Center se babikwigisha, ugasohoka neza neza neza, waracyaje ubwenge, uri umuntu usobanutse? Bakwigisha gukora amafoto, bakwigisha gukora amavidewo, bakwigisha gukora ibintu byose bijyanye na geography. Uzi none iyo bigeze ku bijyanye n'amafarini bihita bihinduka uruhehemure. Wiga gukora keke, wiga gukora amasambusa, amacapati, amahambaga, amapiza, byose ugasohoka uhita utanga akazi, ku buryo Perezida Paul Kagame ashobora kuvuga ati: "Mujye kunzanira agacapati kwa Serwakira." Amasabune barabikwiye.